Nibyo reka mbasuze kandi mbifurize kugubwa neza mbahe ikaze kuri uyu munsi wa none tariki 5 z'ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi 2026 tugarutse muri studio tujye kurebera amwe mu makuru agezweho hirya no hino mu bice bigiye bitandukanye hano mu karere ka Afrika ibiyaga bigari ndetse n'ahandi hose ku isi. Tujye kureba rero amakuru akomeje kugenda avugwa mu bice bimwe na bimwe bya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ndetse turaza no gukomoza ku makuru ajyanye n'ibihano byafatiwe u Rwanda. Bamwe bakekaga ko byaba ari imikino, ariko kuri ubu ibimenyetso bigaragaza ingaruka z'ibihano ku Rwanda bikaba bivuga ko byatangiye kwigaragaza. Ni mu gihe kandi turaza no kugaruka ku ngaruka zikomeye cyane intambara ya Iran ikomeje kugira ku bihugu by'akarere ka Afrika y'ibiyaga bigari, aho ibintu byakomeje kuba ingorabahizi. Ibyo byose ni bimwe mu byo tugiye kuba twagarukaho. Turaza gusuzuma uko imirwano ihagaze hano mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu duce akomeje kugenda ivugwamo. Turaza kwerekeza ku bw'izo mpamvu muri Kivu y'Amajyepfo mu bice bya Muramvi, muri lokalite za Muramvi ndetse n'ahandi aho ngaho muri za Mugeti. Turaza gukubitira iyo za Uvira turebe situation ihari, ntabwo ari aho nyine gusa tuza kugarukira kuko turagera mu Minembwe imbere indani muri bice byo mu Minembwe turebe uko byifashe. Turaza no kureba n'andi makuru agiye atandukanye. Cyo usabwa gusa nta kindi, ngira ngo maze kuba mwabimenyera no kuba waramaze gukanda subscribe. Ese nyuma y'uko ibihano bifashwe ingabo z'u Rwanda zavugaga muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zaba zaravuyemo, turaza kubirebera hamwe. Utu duce two muri Rubero turi kuvugwamo iki, duce twari twakomeje kugenda tugaragara ngaho twavuyemo abarwanya FC23, ni biki biri kuvugwamo. Ibyo byose tugiye kuba twabiva imuzi n'imuzingo duhere kuri buri kimwe. Ari niyo mpamvu nshimira abantu bamwe mwamaze gukanda subscribe kuko kabisa mwagiye kuba mwabona amakuru menshi cyane, makuru kandi atosoye ku buryo bwiza ndetse busobanutse, hamwe nanjye umutaramu Bosco. Ni mu gihe kandi nanone bari ingenzi ko ugomba gusharinga amakuru akaba yagira no ku bandi, ku bantu mwamaze kugera muri group yacu ya WhatsApp ya Songa Bere, bashimira cyane ndetse kubw'ineza n'urukundo byanyu, kubatanga ibitekerezo n'inyunganizi ndetse nabo bitaba ibyo bagashyira imitima muri comment, ntabwo tujya tubibagirwa kabisa. Ibyo byose rero akaba ari byo tugiye kuba twarebera hamwe. Ibigano bya leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nagiye mbibabwira, ndetse na FC23 bishobora kwimurirwa mu Busuwisi vuba. Binara bibatangarije ku munsi w'ejo, amakuru nibwo yatangiye kugenda kwirakwira. Niyo mpamvu njya mbabwira ndi tuba turi mu wa mbere. Turareba rero amakuru kubijyanye nabyo ndetse naho ibintu bigeze. Ube hafi rero kugira ngo uze gukurikirana iby'aya makuru. Reka dutangire nta gutinda, tuve mu mfunyamfunya twinjira mu makuru ku buryo burambuye ku ngingo zigiye zitandukanye. Bati abantu bumvaga yuko byaba ari imikino cyangwa se bitazigera byubahirizwa, ariko byamaze kugaragara ko ibyo Leta Zunze Ubumwe za Amerika bavugaga byari ukuri. Ubwo ndavuga ibyavuzwe rero na Scott Bessent asobanura ku bijyanye n'ibihano guverinoma y'u Rwanda yafatiwe, ndetse aho byageze ku gisirikare cy'u Rwanda hamwe n'abasirikare bagera kuri 4. Ubu amakuru yamaze kubagaragara aragaragaza ko rwose neza ibyo Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yasabiye u Rwanda byamaze gushyirwaho akadomo ku itariki ya mbere z'uku kwezi kwa kangahe kwa kane nibwo ibi bihano byatangiye gukurikizwa. Bisobanuye iki? Bisobanuye ko wari uhetswe mu mugongo ubu yamaze kutangira kwigenza rwose, kandi atari yakageze n'igihe cyo gukambakamba, kubera yuko ubu tuvugana icyo ugomba kuba wamenya bimwe mu bijyanye n'ubucuruzi bwakorwaga bunyuze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwahagaze. Ibyoherezwaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika cyangwa se ibyatumizwagayo byamaze kuba byahagarara dukurikije ibihano byavuzwe. Ibyo biza guteza icyuho gikomeye cyane byitwa Swift, mwamenye ko bizahagarikwa rwose. Imikoranire n'amasosiyete agiye atandukanye nayo agomba kuba yahagarara. Ibi rero byagombaga kugira ingaruka ndetse n'icyuho gikomeye cyane. Ntabwo uyu munsi navuga ko cyangwa se natangira ngo mpite mvuga nti ingaruka zo zatangiye kugaragara 100%, ariko bamwe hari ibyo bavuze bati ibi byanze bikunze byaba bifite aho bihuriye n'izamuka ry'ibiciro ku masoko mbere mu gihugu cy'u Rwanda, ku by'umwihariko kwikomoka kuri petrol ndetse
na gaze byakomeje kugenda bivugisha benshi. Ibi kandi murabizi ko nibyo biba bihatse n'ubundi izamuka ry'ibiciro muri rusange ry'ibindi. Ibi rero bikaba byabaye ndetse bituma ibicuruzwa ku masoko kuri ubu rwose ngo kugira ngo ugire icyo ugura biragura umugabo bigasiba undi. Ibyo ngibyo bamwe bakaba batangiye kubyamagana bavuga bati niba ari ingabo mufite hariya muzikureyo, niba ari ikindi kibazo gihari ntigikemurwe, ariko ibiciro ku masoko bigabanyurwe. Hanyuma rero ibyo ntabwo turi buze kubitindaho cyane, gusa icyo nashaka gusomana cyangwa se kukubwira nuko bamwe batangiye kuvuga ko ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zafashe, kuko bamwe bakekaga ko ari imikino ubundi bitazigera binashyirwa mu bikorwa. Icyo ni icyambere cyavuyeho, ishyirwa mu bikorwa ryabyo ryarakozwe, nta nubwo higeze habaho no kuvuguru no gukuraho n'akantu na gato cyangwa se n'akantu na kamwe ngo bavuge byibuze aka ngaka ntabwo kazakorwa. Uko byatangajwe niko byashyizwe mu bikorwa, ariko M23 nayo igashinjwa gukomeza kwinangira kugeza kuri ubu ngubu, kuko ibice bari basabwe kuvamo ntabwo bigeze babivamo. Until now ibyo bice baracyabirimo. Bamwe bakavuga bati ahubwo ibihano bishobora kuba bigiye kuba byanakwiyongera kurushaho, yaba kuri M23 bikaba byanabageraho, ndetse no kuri Leta y'u Rwanda yagiye isabwa kuba yava mu bice bigiye bitandukanye, kubera yuko biravuga ko tuvugana imirwano ikomeje, ndetse bamwe batangiye kuvuga batari n'indege ziri kwerekeza hariya mu bice byo muri Kivu y'Amajyepfo. Ngira ngo ni amakuru mwakomeje kugenda mwumva, turaza no kugarukaho, ndetse ngo izo ndege zikaba bivugwa ko rwose ngo zaba ari z'igisirikare cy'u Rwanda. Bivuze ngo izo raporo niba nazo zatangiye kugenda zisohoka zimeze gutyo, niba hatangiye kugenda hasohoka amakuru ameze gutyo, dushaka kubona izindi ngaruka zikomeye cyane zishobora guturuka kuri icyo kibazo. Nyemerera kabisa twinjire muri aya makuru akomeye cyane y'ibikomeje kugenda bikorwa cyangwa se biba hano ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Imirwano irakomeje mu duce tumwe na tumwe, ariko yagira ite, iyi mirwano iragira ingaruka zidasanzwe ku baturage. Imirwano irimo iragira ingaruka zikomeye cyane, irimo iratera ubuhunzi, irimo iratera muncike ndetse n'ubupfubyi rwose. Ahangaha bimeze bite rero, cyangwa se bihagaze bite? Ubu tuvugana amakuru ari kutugeraho aravuga ko muri Kivu y'Amajyepfo mu by'ukuri baramukiye mu mirwano ikomeye cyane hagati y'abarwanya M23 ndetse n'uruhande rwa Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ariko by'umwihariko Wazalendo batigeze bihanganira ibikorwa bya M23 muri tumwe mu duce baramutse barasiramo na M23. Baravuga ko muri Kivu y'Amajyepfo Wazalendo bakomeje kurasira ku rucuncu inyeshyamba za M23 aho bita Muramvyi, Kajembwe ndetse na Mugeti. Icyakoza ngo ibikorwa bya Wazalendo byabashije no kugera ku ntsinzi, kubera ko muri utu duce ngo harimo kubarizwamo aba M23 baragwa. Bamwe bakaba mu by'ukuri baharasiwe, ariko abenshi mu bari muri ibi bice nk'uko amakuru ari guturuka bigaragaza, bakaba baje guhunga rero berekeza mu tundi duce. Bikavuga ko ibi byagaragaye Muramvyi, Kajembwe ndetse na Mugeti kuva kuri wa gatandatu tariki 4 Mata, nibwo imirwano ikomeye cyane yari yakomeje kugenda yumvikana muri utu duce hagati ya Wazalendo inyeshyamba z'umutwe wa 23 twirwaneho muri utu duce twa Uvira ndetse na Fizi. Nkuko amakuru aturuka muri bica bivuga, Wazalendo bafashe Muramvyi, Kajembwe ndetse na Mugeti nyuma y'imirwano ubwo inyeshyamba zageragezaga gutera imbere. Ndavuga 23 mu kugerageza gutera imbere n'uduce bari bafite birangira natwo badutakaje, batakirimo rwose ko batugenzura, kubera ko icyitwa Wazalendo nze kubona n'abavuga bati ni Wazashu, bavuga bati rwose nta guhagarara, non stop barasa umucucumo kuri abarwanya bafise 23 hasigara mbarwa, nkuko aya makuru ari kugenda arushaho kutugeraho. Reka dukubitire no kuri ibi ngibi turebe nabyo uko byifashe, nkuko bakora bagenda arushaho kugenda tugeraho.
nkubwire nabyo uko bimeze kubera ko n'ibidasanzwe hano ku butaka bw'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bikomeje kugorana ku buryo bukomeye ndetse no kuba byarushaho guteza ikibazo. Mu by'ukuri biragaragara yuko ngo hari bamwe mu barwanyi ba FC23 bari kugenda bafata barimo abakiri batoya rwose bakabinjiza muri uyu mutwe, akaba ari n'ikintu cyakomeje kugenda cyamaganwa. Ati rwose ni ibintu biri kugaragara, wishimutwa ry'abantu bajyanwa muri FC23 bajyana y'abarwanyi benshi cyane rwose. Nkureka tuyitotore tuyigarukeho nayo, vuga ko abarwanyi ba FC23 ngo mu myaka igera kuri 5 ishize rwose bongera abarwanyi ku buryo bukomeye cyane, aho bavuye ku barwanyi 200 bagira ku 38. Ibintu bidasobanutse ndetse bamwe bavuga bati harimo ikibazo ndetse n'icyo gikomeye cyane cyabayeho, harimo nk'ishibutwa ry'abantu ryagiye rikorwa, ingabo z'amahanga zashikiye umutwe, ndetse bavuga ko bidasobanutse kumva uburyo ki habaye ubwo kwiyongera gukomeye cyane. Umutwe witwaje intwaro M23 umaze gukora ngo kwaguka kudasanzwe mu bijyanye n'ingabo kuva wongeye kubura ibikorwa byabo mu mpera z'umwaka no 2021. Raporo yaje gusohoka rero tariki enye z'ukwezi kwa 4 2026 yakozwe n'itsinda rya Congo Research Group rifatanyije na Center on International Cooperation yo muri kaminuza ya New York, igaragaza ko uwo mutwe wavuye ku barwanyi bagera kuri 200 mu Gushyingo no 2021 ukagera ku barenga 38 muri izi ntangiriro z'uyu mwaka wa 2026. Bikaba bitumvikana uburyo ki M23 yabonye abarwanyi benshi ku buryo bungana gutyo ndetse mu gihe gito cyane, aho bisobanurwa nkaho mu by'ukuri harimo ikibazo n'ibi bigo byombi uko ari bibiri, no kuvuga iki cyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'ikibarizwa muri kaminuza ya New York. Iyi mibare ngo yatanzwe n'abadiplomate mu ntangiriro z'uyu mwaka, ikubiyemo ingabo za FC23 zizwi nka Armée Révolutionnaire du Congo, igice cyayo cya polisi cyitwa Police Revolutionnaire Congolaise, ndetse n'imitwe yitwara gisirikare y'abaturage, ndetse mu ntangiriro za 2025 imibare yatangwaga n'imiryango mpuzamahanga n'abadiplomate yo yagaragazaga ko uwo mutwe wari ufite nibura abarwanyi 5,000 bari ku rugamba mu ntangiriro za 2025. None uyu munsi mu ntangiriro za 2026 haravugwa ibihumbi bigera muri 38. M23 ivuga ko mezi yanze n'ukwakira 2025 yasoje amahugurwa y'abarwanyi bashya bagera ku 16,000, benshi muri bo bakaba ari abasirikari ba FARDC n'abarwanyi ba Wazalendo ngo bafatiye mu mirwano yabereye Goma mu kwezi kwa Gashyantare no 2026. Abandi barwanyi bagera ku 7,500 nabo ngo basoje imyitozo. Icyakora imibare ntiremezwa ku buryo bwigenga cyangwa se ku buryo bugaragara ngo hashimangirwe ko umubare ungana gutyo. Abagera ku 7,500 ndetse n'16,000 bose baba bariyunze kuri AFC23 bakaza kujyanwa mu bigo bigiye bitandukanye, kuko bivuga ko batorejwe muri teritwari ya Rucuru. Gushaka abarwanyi byakozwe mu byiciro bitandukanye, bati raporo igaragaza ko gushaka abarwanyi byakozwe mu byiciro byinshi mu ntangiriro ndetse no mu guhera mu 2021. Abarwanyi benshi bari abo mu bwoko bw'Abatutsi b'Abanyekongo bo mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, benshi muri bo bakuriye mu nkambi z'impunzi mu Rwanda. Minisiteri y'u Rwanda ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi MINEMA igaragaza ko mu Rwanda hari impunzi z'Abanyekongo zigera ku 82,000, ahanini ziganjemo abo muri uwo muryango bahunze kuva mu 1994. Nk'uko raporo y'impuguke z'umuryango w'abibumbye bivuga, gushaka abarwanyi muri izo nkambi zirimo Mahama, Gisagara, Kizimba ndetse na Gihembe ngo byakozwe ahanini n'igisirikare cy'u Rwanda hakoreshejwe amasezerano y'ibinyoma bizeza akazi cyangwa se imishahara. Icyakoza iyi raporo nubwo ibivuga gutya, uruhande rw'u Rwanda rwagiye rubihakana rukavuga ko ibyo bitigeze bikorwa, ndetse nta wigeze rwose ngo ava mu Rwanda ngo ajye kurwana muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ndetse kandi n'abarwanyi M23 yatangireho ni bamwe mu bari
bahoze mu gisirikare cya leta ya Kongo bahise bigumura kuri icyo gisirikare kubera ko tumva ndetse no kutemera ubuyobozi bwari bubayoboye ndetse n'uburyo bari bayoboyemo. Nyuma yaho ngo iyi raporo rikomeza ivuga ko ngo nyuma yaho M23 yaguye ibikorwa byo gushaka abarwanyi igera no ku baturage bandi moko cyane cyane aho tubo mu turere twa Rucuru na Masisi, ndetse ngo hateguye inama z'abaturage aho abayobozi b'umutwe bashyiragaho umubare w'abantu buri rugo cyangwa buri mudugudu ugomba gutanga, abanze cyangwa batabashije kuzuza uwo mubare bamwe barashimuswe ngo cyangwa bagahatirwa kujya mu gisirikare mo n'abana bato. Nk'uko iyi raporo irushaho kugenda ibivuga ngo M23 akoresha imbaraga z'umurengera mu kwinjiza abarwanyi arimo no kubashimuta, ndetse biza kugera no kubatujije imyaka yo kujya mu gisirikare. Abana n'abari mu mahanga nabo barimo gushorwa mu gisirikare. Izi ngo ni impungenge zigaragara muri iyi raporo yaje gushyirwa hanze ku nshuro ya mbere mu mateka y'imitwe yitwaje intwaro ngo ishyigikiwe n'u Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. M23 ngo yanashatse abarwanyi mu banyekongo batuye mu mahanga cyane cyane abo mu muryango w'abatutsi. Impuguke za Loni zivuga ko urubyiruko rutuye mu bihugu birimo Ububiligi, Polonye, Ubwongereza, Norvège n'Ubudage rwigishijwe ibya gisirikare n'uyu mutwe kugira ngo uyu mutwe urusheho kwagura abarwanyi. Ibihugu birimo Polonye, Ubwongereza, Norvège ndetse n'Ubudage ngo niho hakomeje kugaragara ibikorwa cyane by'abarwanyi ba M23. Hari bamwe muri bo ngo basubijwe mu bihugu babagamo kugira ngo bashake abandi mu rubyiruko babashoreye muri uwo mutwe. Ikindi giteye impungenge ni uko ngo abana bato cyane bamwe bafite imyaka 12 gusa bakuwe mu nkambi z'impunzi mu Rwanda bakajyanwa n'amaguru mu bigo by'imyitozo bya M23 biri Canzu muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibi ni ibikubiye muri iyi raporo rero bikomeza bivuga ko ngo ifatwa rya Goma na Bukavu ryakurikiwe no kwiyongera gukomeye cyane ko abarwanyi ba M23 ugereranyije n'uko byari bimeze mbere. Ni ukuvuga ngo ubwo byari mu ntangiriro z'ukwezi kwa kabiri ndetse no mu mpera z'ukwezi kwa mbere mu matariki yo hagati na none 2025, ubwo imijyi ya Goma ndetse na Bukavu yari imigiramo abarwanyi ba M23 ngo nibwo habayeho kwiyongera gukomeye cyane kutigeze kubaho ko kubona abarwanyi muri M23, ndetse akaba ari nabwo hagenda habaho impungenge kwibaza aho uko kwiyongera kwagiye guturuka ndetse n'impamvu byaturutseho. Iki kigo kikaba kigenda gitanga impamvu zigiye zitandukanye. Ati nyuma yo gufata imijyi ya Goma na Bukavu mu ntangiriro za 2025 habaye ikindi cyiciro gikomeye cyo kongera abarwanyi, aho abanyekongo barigeze ko abasirikare mu ngabo z'u Rwanda bagera hagati kuri 600 na 800 ngo binjishwa muri M23. Ngo amahugurwa y'abarwanyi yayobowe na Colonel Leo Kanyamibwa afatanyije na Colonel Moise Byinshi ndetse na Captain Ernest Sebagenzi. Hari kandi amakuru avuga ko abasirikare b'u Rwanda n'abo mu ngabo za Uganda ngo bagize uruhare muri ayo mahugurwa. Nuvuga ngo gutraininga abari binjiye rero muri uyu mutwe ngo bikaba byaragizwemo n'izo mpande zombi zigera kuri ebyiri. Nubwo bivugwa muri raporo ariko izo mpande ntabwo zibyemera. Nanone ibibazo by'imyitozo n'imyitwarire muri AFC23. Ati nubwo uyu mutwe wagaragaje kwiyongera gukomeye mu mubare w'abarwanyi, raporo igaragaza ko benshi muri bo badafite imyitozo ihagije kandi bafite intege nke mu mitima, no kuvuga morale. Abasirikare ba FARDC n'abarwanyi ba Wazalendo bagera ku 2000 bafatiwe Goma bajyanywe mu kigo cya gisirikare cya Rumangabo kugira ngo bahindurirwe abarwanyi ba M23 ku gahato. Impuguke za Loni zigaragaza ko muri izo nkambi habonetse ibibazo bikomeye birimo umubare munini w'abatoroka, ibihano bikomeye bya bunyamaswa ndetse n'ubwicanyi bukorwa mu nta manza hagamijwe kuhatira abarwanyi kubariza amabwiriza, kuko bivuga ko ngo hari n'abari babizanze rwose banga ayo mabwiriza arimo gutangwa n'uyu mutwe wa AFC23. Icyakoza byaje gukorwa rwose mu bisa n'agato gakomeye cyane. Ibyo rero ngo tuvuze haraguru ni ibikubiye muri raporo bigaragaza uburyo ki abarwanyi bakomeje kugenda biyongera kuva mu ntangiriro za 2021. Hano abarwanyi barushaho kugenda biyongera rwose, AFC23 igenda ibona abarwanyi, akaba ari uko byagiye bigenda nk'uko bigenda bigaragara. Mu gutangira amakuru nabizeje ko tuza kugaruka ku nkuru zivuga ko ibiganiro byaberaga i Doha muri Qatar byabigiye guhindura rwose aho byaberaga,
bikajyanwa mu Busuwisi. Aya ni amakuru yakomeje kugenda asirikira, ni amakuru yakomeje kugenda agaragara hirya no hino asobanura neza uko ibintu bishobora kuba bigiye kugenda ndetse bishobora kuba bigiye guhinduka. AFC M23 twibutsa ko yari yagiye isaba ibiganiro kenshi, gusa byagiye bigaragara nk'ibidashobora gukiza aya makimbirane mu buryo bumwe se cyangwa ubundi, bitewe nuko n'ubundi kuva byashyirwaho bitaratanga umusaruro cyangwa se bitigeze bitanga umusaruro nk'uko byari byitezwe. Ibiganiro byahurizaga ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'AFC M23 i Doha muri Qatar bishobora kwimurirwa mu Busuwisi mu gihe cya vuba. Ibiganiro bya Doha byatangiye mu ntangiriro z'umwaka ushize, aho leta ya Qatar yashakaga gufasha impande zombi guhagarika intambara no gukemura amakimbirane ari hagati yazo guhera mu mizi yayo. Urugamba rwabereye mu bice byo mu kibaya cya Ruzizi muri teritwari ya Uvira mu ntangiriro z'Ukuboza no 2025 rwakomye mu nko kuri ibi biganiro kuko leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yanze kubyitabira nyuma yo gutsindwa na AFC M23. Uko bivugwa ngo byari byitezwe ko ibiganiro bisubukurwa vuba nyuma ya AFC M23 yemewe ubusabe bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwo kuva mu mujyi wa Uvira, ariko ntibyashobotse kugeza ubwo intambara mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi bwo hagati Pluto yatangiraga tariki 28 Gashyantare uyu mwaka. Ikigo cyo muri kaminuza ya New York muri Amerika cyatangaje ko kubera intambara yo mu burasirazuba bwo hagati yagize ingaruka zitaziguye ku bihugu birimo na Qatar, ibiganiro bigomba gukomereza mu Busuwisi. Hari amakuru avuga ko Amerika yasabye ko ibiganiro byakomereza mu Busuwisi tariki 14 Mata, gusa nta cyemeza niba leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na AFC M23 byaremeye kubyitabira. Nubwo abahuza bashaka ibiganiro by'amahoro bikomeza, AFC M23 ishinja leta ya Kongo kurenga ku masezerano y'agahenge yasinywe i Doha, gusa na leta ivuga ko uruhande rw'inyeshyamba rutugeze rubyubahirizwa. Mu bya AFC M23 ivuga, yavuze ko leta harimo gukomeza kugira ibitero bikomeye mu bice byiganjemo abasivile cyane cyane muri komine zirimo Minembwe, Uvira, Fizi ndetse na Mwenga, nk'uko bikunze kugaragara mu makuru atangazwa n'aba barwanyi, by'umwihariko wo bita Lawrence Kanyuka uvugira abarwanyi ukunze gushyira hanze amakuru n'ubutumwa buvuga kuri iyo ngingo. Avuga ko ingabo za leta zaba zirimo kugira uruhare rukomeye cyane mu bikorwa bitari byiza bikomeza kugenda mu by'ukuri byibasira abaturage mu bice bimwe na bimwe, nk'uko aya makuru agenda arushaho kugaragazwa cyangwa se kwerekanwa. Ngo rero uko babyifashe ntabwo byoroshye mu duce tumwe na tumwe. Ngira ngo mbashimira cyane, babwira mwakoze cyane kudukurikirana. Kuri mikoro na Bosco in region info, mugire ibihe byiza. Turasura amasaha imbere turya n'ibindi babigezweho. Ciao ciao, hasta la vista.